Nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana mwe mwese muduteze amatwi kandi mudukunda, mukurikira Rugogwe TV. Aha muri aka kanya twasuye, twongeye kugera aho igikorwa cyo kubaka, kuvugurura Amahoro Stadium kigeze. Ni ku kanya rero ngo tubereke amashusho mbese n'uko ibintu bigenda bikurikirana. Bakunzi bacu rero, aha ni mu ncamake z'ukuntu turi bugende dukurikirana videwo yacu. Twizeye ko abadukurikiye muri tayari yo kureba ibikorwa byose, videwo irambuye mu kanya katarambiranye. Aha tutabatindiye rero, reka duhere aha hasa naho ariho ukinjira ku muryango hafi ya Arena, dukomeza kuri niveau ya mbere aho barangije gupavoma hasi. Murabibona amarangi yarasizwe ahantu hose, ibikorwa birimo gukurikirana neza nk'uko mugenda mubibona. Reka twinjire mu kibuga hagati, murabibona ikibuga kiri gutegurwa neza, intebe zaratewe nk'uko mubibona, hazaba harimo intebe nziza cyane z'ibyubahiro kandi zizicarwaho n'abantu biyubashye. Murabibona rero iyi stade, iyi myanya yayo izaba ari 47,000, kandi nk'uko mubibona ku mashusho hazaba hasakaye, nta mufana n'umwe uzigera unyagirwa cyangwa ngo yicwe n'izuba nk'uko mubona inyubako yacu bimeze. Murabona hariya stade yacu ifite imiryango minini ibiri, hari uwo kuri Zigama ndetse hari n'uyu nguyu wo kuri Arena, murayibona neza. Kandi ikindi kintu cy'akarusho twabereka hano, VIP na VVIP ahantu biherereye, twifuje kuba twabibereka kugira ngo nimunahagera muzahagere musobanukiwe neza ibintu uko bimeze. Hariya hakurya nk'uko mubibona ni muri VIP, iriya niyo VIP nk'uko mwabibonye. Nyuma ya VIP rero turakomeza na tribune, murayibona irasakaye, abafana nta kunyagirwa, abafana nta kumva imvura cyangwa se izuba. Murabibona mbese yuko ni igikorwa remezo gifite ikoranabuhanga cyubakitse neza rwose. Ni stade ni iya kabiri muri Afurika, kuko muri Tanzania niho hari stade ya mbere muri East Africa ibasha kuba yakakira abantu benshi, yubakitse neza. So ikindi twakongeraho rero twababwira kuri ino stadium, twababwira ko ifite ikoranabuhanga, yubakanye ikoranabuhanga ritangaje cyane, aho izajya yaka amatara y'ikipe yatsinze, hano inyuma kuri cover yayo hakaka ayo matara y'ikipe yatsinze. Stade ni ngari, ubuso bwayo ni bunini, namwe muri kubyibonera ku mashusho. Mbese ifite igice cya mbere cyo hasi n'igice cya kabiri cyo hejuru, ifite amakoridoro manini cyane. Aha ngaha ni mo imbere aho hagiye hari ibikoresho byinshi bitandukanye bizajya biyifasha mu gukora. Mbese urebye imirimo yayo irarimbanyije, iri muri finissage, dutegereje kuzabona yarangiye bayimuritse, twiteguye ko muzabona videwo izaba ibyerekana kandi tubashishikarije kuzayireba nta mpungenge. Bakunzi bacu rero, aha niho twabashije kubagerera, murabibona namwe yuko tuba twabashije kugera aho buri wese atabasha kugera, hanyuma tukabereka uko ibintu byabo byose bihagaze, nta mpungenge, nta ndakemwa. Bakunzi ba Rugogwe TV, tubashishikarije gukomeza kureba videwo z'ubutaha, murakoze cyane.